Twongeye kugaruka turabashima ko tugumye kubana neza kandi turimo turabigendamo neza kandi turabishima ko mugumye kutwereka ko mutsinda rwose iki kintu nicyo kintu cya mbere kinshimisha kuko icyo dushaka nuko dufasha tubafasha mugatsinda rero turabibona ko mutimo gutsinda niyo mpamvu nako tugiye kugumya dushyiremo imbaraga kugira dutsinde turi benshi ku bwinshi buri wese ubyisomyeho rwose ajya ahita atsinda hanyuma tubazana ikindi kizame icya mbere kiravuga ngo uri umuyobozi wa velomoteri uhuye n'umwe mu nshuti zawe agusaba ko wamutwara ukamugeza ku wundi muhanda ufite imyaka 18 ariko nta ngofero yindi yabigenewe ufite wamutwara a iravuga ngo yego b yego usibye urugendo rurerure se ikavuga ngo yego usibye urugendo rugufi d ikavuga ngo oya hano igisubizo ni oya ni d ariko impamvu ari oya ni iyihe icyo ubundi igazeti iravuga ngo umuyobozi wa abayobozi b'amapikipiki na velomoteri n'ababihetsweho babujijwe kugenda batambaye ingofero zo kubarinda zabigenewe kandi hano bavuze ko nta yindi ngofero ufite niyo batavuga ufite imyaka 18 uwo bavuga uwo ari we wese mugiye nta yindi ngofero ufite ntago wemere kumutwara kuko baravuga ngo abayobozi b'amapikipiki na velomoteri n'ababihetsweho babujijwe kugenda batambaye ingofero zo kubarinda zabigenewe igisubizo ni deni oya kabiri icyapa cyerekana ko hari amabwiriza yihariye mu buryo bwo kugenda mu cyambu cyangwa ku bibuga ku kibuga cy'indege gifite cyangwa giteye ku buryo bukurikira a ishusho mpande eshatu ubuso mu ibara ryera ikirango mu ibara ry'ubururu b ishusho mpande enye ubuso mu ibara ry'ubururu ikirango mu ibara ryera c ishusho y'uruziga mu ibara ry'ubururu n'ikirango kiri mu ibara ryera d nta gisubizo cy'ukuri kirimo hano ubundi ibyapa biyobora akenshi cyangwa se ibyapa ndanga biba bimeze nka mpande enye bifite ibara ry'ubururu ibyanditse mu ibyo biti birango by'ibara cy'ibara ryera hano igisubizo rero ni b ivuga ngo ishusho mpande enye ubuso mu ibara ry'ubururu n'ikirango kiri mu ibara ryera icyo cyapa kiba cyanditsemo ngo exebutera sirikirasiyo lokale nicyo cyerekana kuko amabwiriza yo kugenda mu buryo bwo kugenda ku kibuga cy'indege no ku byambu ikibazo igisubizo ni b ikibazo cya gatatu umuyobozi w'ikinyabiziga yegereye aho umwana w'umuhungu utwaye akagare k'abana asezera ku nshuti ye ni iyihe myifatire myiza wagira imbere yabo hano iravuga ngo ikomereze nk'aho ataragera mu nzira nyabagendwa b ikavuga ngo itegure kureka uwo mwana w'umuhungu atambuke kuko yajya mu muhanda atitaye ku kinyabiziga cyawe c gabanya umuvuduko ubwire uwo mwana w'umuhungu uwo mwana yambuke ukoresheje ibimenyetso d komeza nk'aho uwo mwana akiri mu nzira nyabagendwa hano ubanza kureba icya mbere umwana ari ku kagare ariko arimo arasezera ku nshuti ye kandi urabona ko arasa naho yahindukiye arimo arareba inyuma mu gihe areba inyuma kandi igare ryatangiye kugera mu muhanda bivuze ko we yaza yahita yinjira mu muhanda atabanje kumenya kwitegura cyangwa se atataye ko hari ikindi kinyabiziga kirimo agahita yinjira mu muhanda kuko nta gare arimo arawurebamo igisubizo rero hano ni b itegure kureka uwo mwana w'umuhungu atambuke kuko yajya mu muhanda atitaye ku kinyabiziga cyawe kane iki cyapa kivuga
A. Ifungana ry'umuhanda iburyo. B. Ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira umuhanda ibumoso iburyo. C. Akayira gato deka bangu nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo ni B. Mu ifungana ry'umuhanda w'akayira gasatira ibumoso. Ni ukuvuga ngo iki cyapa nicyo kivuga ko ni bya mpande eshatu byo byerekana icyo ugiye kugeraho. Bivuze ngo ugiye kugera ku muhanda ufunganye ibumoso. Kandi umuhanda ufunganye nyine akayira gasatira ibumoso n'ubundi wa muhanda ahita hagabanyuka. Igisubizo ni B. Gatanu. Ndashaka guparika ikinyabiziga iburyo ku nzira nyabagendwa biremewe. B. A. Biremewe munsi y'iki cyapa. B. Biremewe munsi y'iki e y'iki cyapa n'ubundi. B. Munsi y'iki cyapa biremewe. A iravuga ngo biremewe munsi y'iki cyapa. B nabyo ikavuga ngo biremewe. C ikavuga ngo birabujijwe imbere n'inyuma y'iki cyapa. D ikavuga ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo ni A. Biremewe ariko hano harimo akantu gahita kabyerekana. Kerekana aho uhagarara. Ni munsi yacyo rero. Igisubizo ni A. Ubwo ni akapa k'inyongera nyine. Gatandatu. Muri ibi byapa bikurikira ni ikihe cyerekana ko umuyobozi ukibonye yemerewe gutambuka mbere y'abaturutse aho agana mu nzira ifunganye. A ikavuga ngo ni iki cyapa. Iki cyapa kirerekana umuhanda ubisikanirwamo. Ni nkaho kivuga ngo ni ugutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse Uganda. Bivuze ngo uratambuka mbere yabo. Kiri mu byapa byo gutambuka mbere. Gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse Uganda. B yo ikavuga ngo ni umuhanda, nicyo kivuga umuhanda ubisikanirwamo. Ni icyampande eshatu kirerekana ko umuhanda ugendwamo mu byerekezo byombi. C ikavuga ngo ni ugutambuka mbere mu masangano. D ikavuga ngo ni ugutambuka mbere mu nkomane. Kandi baratubwiye ngo muri ibi byapa bikurikira ni ikihe cyerekana ko umuyobozi ukibonye yemerewe gutambuka mbere y'abaturutse aho agana mu nzira ifunganye. Ni iki cya A cyo kivuga gutambuka mbere y'ibiturutse y'ugana ni wowe ugenda. Ni A. Karindwi. Icyapa kimenyesha kugenda mu muhanda ubisikanirwamo gifite. A. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. B. Ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. C. Ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso ubururu n'ikirango cy'umukara. D. Ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango cy'umukara. Hanyuma hano turabanza tumenye ngo nimba ni icyapa kimenyesha kugenda mu muhanda ubisikanirwamo. Ubundi baravuga ngo ibyapa biburira bibereyeho kumenyesha umugenzi ko hari icyago, bikerekana n'imiterere yacyo. Hanyuma hano baravuze ngo ni icyapa kimenyesha. Nimba ari ikimenyesha rero, ubwo ni ikimeze nka mpande eshatu. Niyo mpamvu igisubizo ari B. Ivuga ngo ishusho ya mpande eshatu mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango cy'umukara. Umunani. Mu gihe telefoni yawe ihamagawe utwaye imodoka wakora iki? A. Kwitaba cyangwa guhagarara ako kanya. B. Kutayitaba. C. Gushyira imodoka iruhande ukayitaba. D. B na C ni ibisubizo by'ukuri. Hano A iravuga ngo kutayitaba, kwitaba cyangwa guhagarara ako kanya. Kandi
telefone igendanwa ntiyemerewe gukoreshwa mu gihe cyose utwaye. Kandi bavuze ngo mu gihe telefone yawe ihamagawe utwaye imodoka, wakora iki utwaye? Ubwo a yapfuye. B kama ngo kutayitaba. Hano dushaka kwibaza ngo kutayitaba, ese kuki utayitaba? Nimba bose baguhamagaye bakumenyesha ko imbere hameze nabi, imbere hari ikibazo, imbere bimeze gute na gute, ngumva kutayitaba nabyo byakabaye byo, ariko ntibyaba byo neza. Kuko hano bavuga ngo gushyira imodoka iruhande ukayitaba. Ugomba gushyira imodoka ku ruhande ukabanza ukayitaba. Igisubizo ni C. 9. Mu mijyi no ku yindi mihanda y'igihugu igenwa na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu. Ubwikorezi ntarengwa ku binyabiziga, ubwikorezi ntarengwa ubwikorezi ntarengwa ku ikamyo iyo ari yo yose ntibushobora kurenza ibipimo bikurikira. Bivuze ngo amakamyo, hari iyo bavuze ngo ikamyo bakavuga cyangwa ibinyabiziga bikururana, ibyo bintu twavuga ngo bitandukaniye. Ubundi ikinyabiziga gikururana ni icyanyabiziga icyari cyo cyose gifite ikindi kinyabiziga gikuruye, ariko ikamyo ni izi modoka nini izi twita nyine rukururana nk'ibisanzwe, nibyo bigenda mu makamyo cyangwa zizaronga ishashe ndende, nayo ni amakamyo. Burya niho zibarwa izifunze, ariko zibarwa mu makamyo. Rero ikamyo, uburemere bw'ikamyo ntarengwa ni toni 56, kandi a bavuze ngo ni toni 10, b toni 16, c toni 24, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano igisubizo ni nta gisubizo cy'ukuri kirimo. 10. Utugarura rumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira ibara rikurikira: a umweru, b umuhondo, c umutuku, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano baravuga ngo igazeti iravuga ngo tugaramura turi ku muhanda rw'imbere rw'ikinyabiziga tugomba gusa n'ibara ryera, utw'inyuma tugasa n'ibara ritukura, utwo mu mbavu tugasa umuhondo cyangwa icunga rihishije. Muri ibyo byose rero b niyo bavuze, yari ko bavuze umuhondo. Igisubizo ni b, ariko bavuze ngo umuhondo gusa cyaba atari cyo. Ni umuhondo cyangwa icunga rihishije, ariko hano baduhaye umuhondo ubwo cyangwa nta kibazo. Igisubizo ni b. 11. Ibinyabiziga bikurikira ntibitegetswe kugira ibimenyetso bibyerekana iyo byambukiranya umuhanda cyangwa bigenda ku ruhande rwawo: a ibinyabiziga bigendwamo n'abana, b ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye, c a na b ni ibisubizo by'ukuri, d nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano twe tumenya ngo hari ibinyabiziga bitarangwa iyo bihagaritswe ku muhanda, hakaba n'ibinyabiziga bitagomba kugira ikibiranga iyo bigenda cyangwa byambukiranya umuhanda. Akenshi ibi ngibi ibitarangwa iyo bihagaze ni amapikipiki, velomoteri, ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande na velomoteri, ndetse burya n'igare. Kuko baravuga ngo igare yo izamo iyo bavuze ngo ibinyabiziga bikurikira ntibitegetswe kugira ikibiranga iyo kubera uko byahanzwe bitagira batiri. Hanyuma ahangaha rero ibinyabiziga bitarangwa iyo bigenda, akenshi twavuga ngo ni ibisunikwa n'undi muntu cyangwa bifite undi muntu urimo arabisunika. Ibinyabiziga bigendwamo n'abana, ntago wakemerera umwana wawe kujya mu kinyabiziga ngo agende mu muhanda ninjoro, ibyo ntibishoboka. Akenshi ni wowe ugisunika. Rero kandi nanone ibinyabiziga bigendwamo n'abamugaye, nanone ntago wamugaye azagenda mu muhanda ninjoro, usanga ninjoro arimo aragenda mu muhanda ntibishoboka. Akenshi ubwo abasunikwa n'undi muntu amureberera nyine. Niyo mpamvu rero ari a na b, ibinyabiziga by'abana, iby'abamugaye, ingorofani n'iby'abarwayi, ibyo ntibigira ikibiranga iyo bigenda ku ruhande rw'umuhanda cyangwa biwambukiranya. Aha igisubizo ni a na b. 12. Iyo nta mategeko awugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki mu isaha,
ni A kilometero 25, B kilometero 70, C kilometero 40, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano iyo nta mategeko ahugabanya by'umwihariko umuvuduko ntarengwa w'amapikipiki n'imodoka zifite uburemere butarenga toni 3.5 ni kilometero 80 mu isaha. None hano batubwiye 80 ntayo batubwiyemo, niyo mpamvu nta gisubizo kirimo. Gisubizo ni D. Ni kimwe nuko batabaje ngo iyo nta mategeko ahugabanya kuba ngo hatari mu nsisiro, byose biba kimwe. Hanyuma 13, imburira zimurika zemeye gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho. Aha hakurikira: A mu nsisiro cyangwa ahandi hose, B ahegereye inyamaswa zikurura, C hafi y'amatungo, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Imburira zimurika, ikinyabiziga kigira imburira ebyiri, bundi hari imburira z'amahoni, hakaba n'imburira zimurika. Baravuga ngo imburira z'amahoni z'amahoni zemeye kumenyesha umuyobozi ko bagiye kumunyura aho kuzivuza nyine, zimurika se cyangwa z'amahoni zose ushobora kuzikoresha. Ariko rero hari ahantu bavuga ngo kuva bwije kugeza bukeye cyangwa kuva kurenga kw'izuba kugeza kurasa kw'izuba, imburira z'amahoni zigomba gusimbuzwa imburira zimurika. Imburira z'amahoni bivuze ngo kireka hagiye kuba impanuka gusa nibwo zemeye gukoreshwa, ariko nta mpanuka igiye kuba, n'injoro zirabujijwe, ndetse no hafi y'abana yewe nabwo zirabujijwe. Niyo mpamvu hano bavuga ngo imburira zimurika zemeye gukoreshwa kugemesha ubunzi ko bagiye kumunyuraho mu nsisiro n'ahandi hose, bivuze ko imburira zimurikaho nta hantu na hamwe zibujijwe, ariko iz'amahoni ho harahari aho zibujijwe. Igisubizo rero ni A. 14, iki cyapa gisobanura iki? A iteme ridakomeza ridahoraho, B umuhanda utaringaniye, C umuhanda winjira mu kuzimu, D ubutaka bworoshye. Hano igisubizo ni B, umuhanda utaringaniye. Ni ukuvuga ngo izi dodani zose zibarwa nk'umuhanda utaringaniye. 15, mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? A kwitegura kugenda, B uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso, C hagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi bimenyetso bimurika mu buryo bw'amatara atatu: hari itara ritukura, itara ry'icyatsi, ry'umuhondo n'itara ry'icyatsi. Ashyirwamo gute? Itara ritukura rigejeje itara ry'icyatsi, umuhondo ukajya hagati iyo bigufite. Icyo nicyo cya mbere. Ariko nanone iyo tugiye mu busobanuro bwaryo, baravuga ngo itara ritukura rivuga iki, umuhondo uvuga iki, icyatsi rivuga iki? Ubundi umuntu wese atangira arimo kugenda, hanyuma kugira ngo ahagarare abanza kugenda gake, ikinyabiziga kibanza kugenda gake kikabona guhagarara. Urumva ko bivuga ibintu bitandukanye, hari ukugenda gakeya, hakaba no guhagarara. Hano batubaje rero icyatsi, itara ry'icyatsi rivuga ko ari uburenganzira bwo gukomeza urugendo cyangwa bwo kurenga icyo kimenyetso. Iyo icyatsi cyatse urikomereza nta mpamvu yo guhagarara. Ubwo umuhondo uvuga ibintu bitatu, icyatsi nacyo y'umutuku ukavuga ikintu kimwe. Umuhondo uvuga kwitegura guhagarara kuko umutuku ugiye kwaka, cyangwa se kugenda n'ubwitonzi, cyangwa se berabujwe kurenga umurongo wo guhagarara, kereka iyo cyatsi uri hafi aho ngaho. Hanyuma rero igisubizo hano ni B, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. 16, mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri, ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. A yego buri gihe, B yego igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye, C yego iyo nkurikiwe n'ibinyabiziga by'imitende ibiri, D oya nta na rimwe kunyura ku binyabiziga by'imitende ibiri.
nta na rimwe kunyura ku binyabiziga by'imitende ibiri. Hano rero turabanza twibaza ikintu, kunyuranaho bibera he ibumoso? Umuyobozi ugiye kugira uwo anyuraho abyerekanisha iki? Abyerekanisha iki? Agomba kubigaragaza, gusaba inzira, gucana amatara ndangacyerekezo, yaba adakora akabyerekanisha ukuboko. Hano bavuze ngo mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri, hano muri make mbere yo kunyuranaho ngomba kubyerekanisha iki? Ngomba gucana amatara ndanga cyerekezo. Kandi bavuze ngo ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Yego, buri gihe igisubizo nicyo, kuko niyo ugomba gucana ugiye kugira unyuraho. Kereka iyo adakora ukabyerekanisha ukuboko. 17. Cumi na karindwi iravuga ngo ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika hamatara ndanga kere, amatara ndanga mbere na ndanga nyuma, ntiyashobora kuba aharenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye: a) metero 1 na santimetero 50, b) metero 1 na santimetero 75, c) metero 1 na santimetero 80, d) nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi nta tara rijya munsi ya santimetero 40, ariko hari hejuru cyane. Iyo bavuze ngo ari hejuru cyane y'ubuso bumurika, ni ubuhagarike amatara atarenze. Amatara ndanga rero ntashobora gushyirwa ahasumba metero 1 na santimetero 90. Hano rero nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kuko ntazo bavuzemo. 18. Iyo bitewe n'imiterere y'ahantu, intera itandukanya icyapa n'ahantu habi iri munsi ya metero 1 na santimetero 50, ku buryo bugaragara iyo ntera yerekanishwa icyapa cy'inyongera giteye ku buryo bukurikira: a) kare ifite ubuso mu ibara ryera, ubuso bw'ibara ryera; b) urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera; c) mpande eshatu ifite umuzenguruko utukura; d) nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ubundi baravuga ngo igisobanuro cy'icyapa gishobora kuzuzwa, kugenwa cyangwa gusiganurwa n'ibyapa by'inyongera, kuko bavuze hano ngo icyapa iyo intera itandukanye icyapa n'ahantu habikerekana itagera muri iri munsi ya metero 150, byerekanijwe. Bivuze ngo kugira ngo cyahandi hasobanuke neza, kuko za ntera zagenwe ntizigeraho, kugira ngo hasobanuke neza bizagaragazwa n'icyapa cy'inyongera. Kandi bakongera akavuga ngo ibyapa cy'inyongera kimeze nk'urukiramende ruzengurutswe n'ibara ryirabura, biri ku buso bwera bikagira inyandiko yirabura, cyangwa bizengurutswe n'ibara ry'ubururu biri ku buso bwera. Ariko rero hano batubwiye ngo ibyo icyo cyapa giteye ku buryo bukurikira: ibya byapa by'inyongera bimeze nk'urukiramende ruzi ku buso bwera, nicyo gisubizo cyajemo, kuko ibindi byose ntibihuye na gato. Bavuze ngo ni kare kandi ni urukiramende, se bavuga mpande eshatu kandi ni urukiramende, igisubizo ni b) ni urukiramende rufite ubuso bwera, ubuso bw'ibara ryera. Hanyuma 19. Nta tara na rimwe cyangwa akagarura rumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri munsi ya santimetero 40 kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira: a) amatara kamenabihu; b) amatara yo gusubira inyuma; c) a na b ni ibisubizo by'ukuri; d) nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano nta tara na rimwe rijya munsi ya santimetero 40, uretse ayahe matara? Uretse amatara kamenabihu n'amatara yo gusubira inyuma, niyo yonyine ashobora kujya munsi ya santimetero 40. Ntabwo ari ngombwa ko aba ari munsi ya 40, oya, niyo ashobora kujyayo, ariko no hejuru yajyayo. Niyo ashobora kujya munsi ya 40, andi yose ajya hejuru ryazo, nta n'imwe ishobora kujya munsi. Igisubizo rero ni C, ni A na B. Ikibazo cya 20.
Iyo ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana, kandi akagomba gushyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo. Ariko iyo ibi ntibikurikizwa ku matara akurikira: A. itara ndangamubyimba, B. itara ndangaburumbarare, C. itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga inyuma, C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Batubwiye ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana, kandi agashyirwa ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri ku burebure bwacyo. Ngo ariko ibyo ntibikurikizwa, ni ukuvuga ngo ni ayahe matara ashobora kurenga abiri kujya ku kinyabiziga arenze abiri? Ni ayahe? Ni itara ikinyabiziga gifite amatara abiri cyangwa menshi y'ubwoko bumwe, ayo matara agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana. Yego, agomba kugira ibara rimwe n'ingufu zingana, kandi agashyirwaho ku buryo buteganye uhereye ku murongo ugabanya ikinyabiziga mo kabiri mu burebure bwacyo. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira: A. itara ndangamubyimba, B. itara ndanga burumbarare, C. itara ribonesha icyapa kiranga nomero ikinyabiziga, D. A na B. Igisubizo ni A na B. Niyo ashobora kujya ku kinyabiziga y'ubwoko bumwe ariko adafite ibara rimwe, kuko baravuga ngo amatara ashobora kuba rimwe cyangwa menshi y'ibara ryera, ashobora kuba rimwe ryera cyangwa akaba menshi yera, ashobora no kuba atari ibara rimwe cyangwa se ari umuhondo cyangwa se n'icunga rihishije. Igisubizo ni D. Ni A na B. Murakoze, tugumye twige kandi dukore subscribe tubisangize na bagenzi bacu. Mwari kumwe na mwarimu JP nk'ibisanzwe.